twongeye kuguha ikaze rero mukunzi wacu ukunda iyi televiziyo cyangwa se wowe ukunda ino channel. Nguhaye ikaze rero nanone mbere yuko dutangira amakuru yacu nuko abatarayiyandikisha ku muryango mugari wacu ni ngombwa ngo bakore subscribe kugira ngo bajye babona ibindi biganiro by'ubutaha. Amakuru atugiraho rero nonaha nuko umuhanzi cyangwa se umuDJ uzwi cyane hano mu Rwanda witwa DJ Briane yakoze impanuka y'imodoka rero Imana ikinga akaboko ntiyagira icyaba. DJ Briane na Keza umufasha kuvuza ingoma yari gucuranga bakoze impanuka idakanganye ariko Imana ikinga akaboko. Ni impanuka yabaye mu masaha ya saa 8 n'igice z'umugoroba kuri uyu wa 14 kwakira mu 2024 yabereye mu karere ka Nyamagabe ubwo bari mu nzira bava icyangugu baza I Kigali. Imodoka ya DJ Briane rero ndetse na Keza bari barimo yangiritse ariko bo nta kibazo gikomeye bagize uretse ko amakuru dukura ku isimbi nuko uhitwa DJ Briane we yahise atakwa n'icyo bita blood pressure cyangwa se umuvuduko w'amaraso wazamutse naho Keza we agira ikibazo ku kaguru. Ubu tuvuganira rero bahise berekezwa ku bitaro bya mu karere ka Ruhango byo mu karere ka Muhanga sorry kugira ngo batangire kwitabwaho n'abaganga. Ndagushimye rero we wari uduteze amatwi nkwibutsa ko ini news update makuru muzajya mubonera ku gihe buri munsi. Ndagusaba gusiga comment ugakanda like share ubundi tukazajya tubonana mu bindi biganiro by'ubutaha. Uri kumwe na James Hassani ariko ukeneye kujyukurikira andi makuru yacu nuko wajye ku rukuta rwa Instagram ukandikamo zoxo news ubundi ukajya wisomera andi makuru agezweho. Bye. Haya muri Zoxo Entertainment kubantu mwese mukoresha social media igisubizo cyabonetse kubazifite zikiri hasi nicyo gihe mureke kwiheba ngo zanze kurenga umutaro. Ikindi kandi kubantu mwese mwashatse izo mugura mukaziba twabibutse ikindi brand turazamamaza ibintu bikagenda neza si cyo gusa ikindi dutanga inama ku bakoresha social media tukanabigisha kuzibyaza umusaruro ku buryo ufatika byose bisaba umate n'imbaraga. Ikindi ku bantu bakora ibijyanye na cinema music n'ibindi bijyanye na videograph tubahuza n'abahanzi bakomeye cyangwa management imeze neza ikindi kandi tubafasha kubona visa nka green card ndetse n'ibindi bijyanye nabyo nko kubona ticket y'indege naho gutura mugeziyo kuko dukora na company ya Wahurandi Prime Company ishinzwe kwita kubimukira. Si ibyo gusa zimwe muri serivisi dutanga harimo YouTube subscribe viewers Facebook TikTok Instagram Twitter n'izindi zose ni follower views na like no kubafite amachano ama account kubisubwa byose ariko bakaba barabuze aho bayabona byarabacanze ikaze iwacu tubafashe kubigeraho tukabakora verify account from Google. Ikindi dutanga serivisi nka Google AdSense tugafasha account tukazihuza na konti za bank. Ikindi tubafasha kubona cyo kwandikisha konti zanyu muri RDB Rwanda Development Board. Si ibyo gusa muri Zoxo Entertainment tubafitiye serivisi nka photograph personalization invitation design service card design design book flyer design editing image and video logo design and banner design. Kandi tubafitiye imito zigizweho z'ubwoko bwose ku giciro cyiza
kubindi bisobanuro waduhamagara kuri 0794463317 cyangwa se 0785557 cyangwa ukadusura ku rubuga rwacu arizo www.zoxentertainment.net cyangwa se kuri Facebook ukatwandikira ni Zoxa Pro cyangwa kuri YouTube ni Zoxo Media TV. Zoxo Entertainment igisubizo kirambye iterambere kuri wowe.